Niyo mpamvu iyi morogo ngiye kuzacika. Akavidewo gafata. Ese karimo kagiye kwitambika. Karimo ari kwitambika. Urabona perezida buriya niyo mpamvu njyewe nanga gufungura n'abantu bakundikiye neza. Uko ndeba bya amajyambere yoga barebe. Ese ufite amafaranga wowe imari yanjye imwe perezida batatu aho ngaho. Yasohokeye. Ibi ni byo njye nanga buriya. Buriya yaramubyariye ufite akaboko ujya wankubitira umugore ngo. Ninde yabyaranye n'undi se? Uriya wacitse akaboko, uriya ni umugore we. Uriya bari gukubita ngo ni umugore. Uriya wambaye akantuza k'umukara se? Ibi uyu nguyu wambaye. Buriya bari kumwe babiri. Uriya ni we wabyaranye nawe. Ariko umuntu afite akaboko kamwe arashaka no kwigira umusore. Se buriya karimo ari mu. Karimo nawe akunda byacitse. Aho ndeba. Uzi rero mu mwanya araba ahagaze, aba aricaye kuri ku kidirishya ari gusaba. Ahava saa 5 aba ari gusaba. Uriya w'akaboko. Amategeko ngo zama ngo burozi ngo supaguro gasindikanye ngo namujya ngo nakujyanye weshamwa. Ariko se nakoze se ubundi. Noneho.